ariko ibintu bibiri amanye kuko nabonye imana y'u rwanda yambaye agahinda igihumbi n'igihumbi na kagame yitwa inyagisenyi kandi hano baradusanga bakagira amahirwe kuri nyagisenyi umwenda w'itungo ndagukinga igihumbi arahasimbisha abari arisimbisha n'ibumba cyane amata ndakunda guca nk'ibyasimbisha n'ibindi abari byiza kwerekana ibikorwa biyatsinda yatugira icyubahiro aduha ubuyobozi bwiza aduha abariya beza aduha abagiye neza aduha amategeko meza dushyize u rwanda rwagasabe twari twasigaye kubiba kubiba tudafite aho duhagarariye dukurira mu kaga adushyira u rwanda rwagasabe hawe urabonye ingoma nyinshi bakiri muri benshi mu byo bari hari bigera kuri repubulika mbere yari hari repubulika kabiri yari hari uyu munsi ni igihe cya kimwe abanyarwanda nabwo hari tugereranyirize gatoya bwa mbere ko bemeze n'uyu munsi uko bimeze kugira ngo uwizihije imyaka makumyabiri n'itatu yo kwibohora amenye kuko twari tukibohoye u rwanda rwa kera ntabwo rwari ruhoranye neza rwo mu bice ariko byo hagati ariko urwo mu migiro ikabyanze imyaka yanjye ntibaga ariko mu migiro ikabyanze twabyirutse dutegura duteze amasunzu twambaye inkanda twambara ibitega tubona abatwari n'abatwari batwara nk'abatwari ubwo tubabyirutse hanyuma tugira u rwanda turarongorwa turasabwa turashyingirwa turabyara turahita ntitwari twabona umuntu ugira ibindi byawe tukabona barasangira inzoga barasangira amata baraduhinga baraduhingira tukabona baraganira tukabona u rwanda rumeze neza ariko hanyuma aho bajyanye iyo mishinga mishinga ya rwabugiye niba ibyago byatangiye gutangira ubwo ubwo ibyo ngibyo nabyo bibaho bariyahinduye cyane umuhungu we baramwita bidahita hanyuma haza abayobozi ariko urwa icyo gihe ntabwo tumeze nk'ikintu ubu duteye imbere ubu turameze neza umwana w'uruhinja ameze neza umwana w'ihene ameze neza umusore ameze neza mba ntaguhinze ntavuga ngo ujye kwihuta ujye kwihuta ubu bikira mu gipimo cyane cyangwa ari mu bihingwa niba ubonye umwanda hariya ntabwo dufite ariko ubu ngubu bifite n'isuku ngo byarange twagize umutima ukeye twagize ababyeyi beza twagize abagira neza imana itugororera imitwaro itugororera umuyobozi itugororera umukunzi itugororera abaturage neza tugahera tukaganira gahunda nk'izi zagiye zigaho nawe wagombye kuba wenda kubera ko iyi gahunda rwose zirahari za inka za viyupi ibyo ni ibyatsi bya hano hafi wumve n'imyaka yo hafi warihangiriye warihagize imyaka ya mbere iyi ngiyi ingana n'imana yakuye mu itatu yose n'imyaka yacu yaduhaye ubuyobozi bwiza iduha abayobozi beza iduha abayobozi tuganira iduha abayobozi dusangira iduha abayobozi baturwanirira baturengera baduha icyo kurya n'icyo kunywa ntabwo uhari rero niyo byahisitse ubu turi mu iterambere ubu turi mu ishyirahamwe ubu turi mu itegeko ryiza ubu twari badushyiriye mu rwanda turameze neza turi abantu beza abakecuru turi beza abatoya barabahawe imirimo kera bahungaga batwara ubu twarabaye ariko ubu urujya n'umuyobozi urujya n'umuyobozi twumva tunezerewe uba twohereje no kutubera twumva tunezerewe ntabwo turi mu ntabwo niba duhuye
amafaranga akatuganiriza akaduha ijambo ryiza akaduha imipira myiza akaduha indobo nziza nayo ndaduteka kugira ubu nawe uwo ni uwakiwe batuye ahantu rwose batuze na bitogara kandi kurwanya heza iki gitekerezo cyo kuba twarakisebuye ibingibi ndamenyanye kagame n'umubyeyi we bahifatanye guhasubira mu mutekano ko gukemura ibyo bishimye kandi mbonyeza kiyekeri myinshi ikayihurira mu maraso bakanyura mu mijyi bihurira mu mijyi bakanyura mu bihumbi bakanyura itegeko ishinga bakayishyingira mu rwanda bihumbi ku bashyingirwa ageze ku murindi w'intwari w'ihema mishya birashimira ageze ku murindi aho ugiye inkotanyi zimaze gutsinda ubundi ngo ntizongere amatsiko wabyakiriye kugeza ntizimaze kubona umurabyo inkotanyi zitsinda urugamba wabyakiriye tubyakiriye neza cyane nabyakiriye neza cyane kuko byageze imbere nyakubahwa cyubahiro agiriye imbere agisinda agiriye imbere agakurira ibindi biriho atakiriye buri byago n'ibyago akaturinda amakuru n'amakuru akatwibutsa bacu akabaha itegeko aho barategetse akabashyiraho ingano akajya kubwira ngo mutegeke ibintu icyo turishimye ibintu yaduteza imbere akomeje byiza azaba yasigaye twari twarize aho dukwirwe hanyuma abaha dukwirwe ababibasira hari hanyuma bakinga ibigitabo igitabo uriya mwana yanjye ari nawe ku kigero uyu musaza ni muto yanjye ariko ubu niwe nari nahinduye hanyuma bajya bamwibukije urundi icyo kintu ni ibiro mayo kabiri kagamira kuko ari ho ndabashimye ku manywa n'ijoro ndabashimye ijoro n'igitondo ndabashimye amanywa yose ndabashimye imana yabaduhaye ikabategeza ibyo ngibyo ihita u rwanda rwose abayobozi bose babiri ibibagigimiye kuba abantu barambika akantu kabiri abantu baza kanjyana kwa muganga kanjyana kwa muganga iyo kimwe bimwe babibona ariko nimwe bitwemeye kubaha n'icyubahiro ibirori byera barikumwe nimba tumushima abantu bose ndashimye abaturage turi kumwe guhera ku midugudu guhera ku kagari guhera ku mirenge kugeza ku mihanda uyu munsi wari dusoza twizihiza imyaka 23 yo kwibohora ijambo nkawe wasigira abatoya batoya nkatwe n'abandi barimo babyiruka kugira ngo u rwanda rwiza twageze nk'uko bivuga tuzahite turibibamo ijambo cyangwa inama batugira batikomeze mukadikomeze mukagira imbere kuko niho baduteza imbere nanjye ubwenge ndiho ndabyiruka ndiho ndateye imbere aho nzajya nzahajya ameze neza kandi azankurikiza kandi ubu yarankurikiza bariho abantu bankurikiza urumva neza bimeze neza mukomeze u rwanda rwa gasabo muge inama muhuze inama muhuze ijambo muhuze urukundo urukundo ni rw'ingingo urukundo ni rwo rwiza mu rwanda iyo gakunda u rwanda ruba rwarasenyutse rukagira iyo ajya ameze nk'abari babirimo bariho baririmbe ariko ubu yagasindishije abacu yadukwindishije abatugiriye nabi yaduhaye umusaruro turasangira ejo ntabwo turahira tukaganira turasaba n'amazi n'umuriro atwica duheza aho tujya duhita tugahita rero niyo mpamvu twica mu mahanga nawe niho yari yarubakiye none dore ukuntu yarubakiye ubu rero hariyo nitwaga nyiramandwa ariko ubu ndi nyiramandwa n'ijwi na byayo ndabikunda kubona n'imyumvire n'imitima kuri we n'ibyo n'ibyo bagikirwa gitangira kigo bambaye amata kugeza n'ubu ndacyabona amata kugira ngo
bagasabira ku manywa na nijoro iki kiza bavuga cyateye imana izo yakidukingiye dukomeze urugendo rwacu dukomeze Yeah, boy, boy.